Dore ubukwiye bw'indagara, yewe. Ese sha, urakiga ko mbona wagira ngo wigize umurara sha? Eh? Ubwo se mva ngo Ah, ndabona akazi kigiye kagiye gutangira ubu. Uracyateka kuri cya kigo? Eh, si ubutetsi, kari akazi kanjye nakareka mwana. Ariko nta maso azava. Ah, ariko ntukantuze abantu, umuhungu wanjye. Hari amakuru nsigaye numva. Eh. Mugiye kuryoha, ngo mujye kujya muteka kuri gaze. Eh, gasikere twe turajya no kubira akabona nabahaga idahiye. Ah, mugiye kubibona. Ariko ubundi buriya mubaze. Noneho bavuze ati Eh. impungure zo n'ibishyimbo Eh. biraje bibice gasikere. Ariko umva nkubaza kandi. Ariko nawe ndabona warigize umurara mwana. Ntabwo. Nzabaza tica bawe niba niba mvuye mu isoko niba manje ukiga kureba gasikere. utuntu merido hano hano mu duka utuntu nk'utwo. Ndabona ibintu warigize muri vakansi, wigize umurara. Ariko nawe ndabona Ndaje byose. ngukubite kawunga idahiye gasikere, uzabimenya. Reka mbe ngiye. Reka nigende. Ariko uzongera kuba biriya bintu Eh. byihisha amanje ari umusore wanjye. Ah. Okay. Too tired. My dad doesn't exactly want to. He's going to move and I go to another school. What about you? Me, no. Are you going to stay in that private? Yes. I'm going in public. I see how it is going. What? Yeah. Where you passed? Yes, of course. Are you sure? I'm sure. Right. But if you are lying to me. But me, I say me have passed. But how the school was going? The school was going good. Uko nari nkubonye umanuka se, wari ugiye? Sha, nari nje kugusezera kuko igiye kujya ku ishuri, ngiye kugenda nyine, wihangane. We ntiwagize amahirwe yo gutsinda kugira ngo tujyane, rero ngiye mu buzima. Si umpamagara kuri cyangwa ibindi? Numvaga bitari ngombwa ko nari nje kugusezera nyine, nari ngukumbuye nyine, numvaga bitari ngombwa. Mbese urumva bishimishije kuba uje ugiye kugendera? Ntabwo bishimishije, ariko nyine hose ni ko ariko byagenze. Nyine niko Imana yagufasha. Cyakora ugire urugendo rwiza nyine. Okay. Nzagukumbura. Ubutaha nyine nawe uzaharanire gutsinda, kugira ngo ugomba gushyira umuhate mu kwiga. Cyakora nibyo, ariko nyine n'ubundi cyashatse kuba ntabwo cyabura. Manjye nyine ndagiye, wasanga uzahuza n'abandi. Oya, ntabwo kwibagirwa, ntabwo byakunda. Aha, abasore b'iyi minsi niko mwivugisha n'ubundi. Njye nzategereza abandi, ntabwo ndi nka ba bantu. Ibi nimba uzategereza ni byiza, gusa nyine Ku kigo se haba hari amafone umuntu yavugana n'undi? Ah, biterwa n'ikigo umuntu agiyeho, ntabwo biba byemewe mu kigo. Ntabwo nyine, ubwo ni uko byashatse kugenda. Nta kibazo nyine. Mbese bari bagutumye? Sha, nari ngiye hano ruguru gatoya nyine, nuko nari mvuze ngo nze duhure usezere mama nyine, yarankaniye nabishinga, ahubwo ngira ngo nahaguruka nkagenda kuko ndabona nyine amasaha ari kugenda, kandi nyine no kujya kugura ibikoresho. Kintu. Ayiwe. Ntari sezera wigendere. Nose ko mbona urakaye byagenze gute? Ntabwo nzi ukuntu mbaye rwose nawe. Ugomba kubyakira uko biri rero, ntabwo ugomba Gusa nyine kugenda ntabwo nabibuza, ntabwo nta kintu nabikoraho, n'ubundi biba byantegeye. Wifata uko nguko nyine, ibyo ntabirenze, ariko nzagaruka vuba mu gihe kizaza nzajya nibuka. Nanjye ndetse ntazakora se kare. Ah, nta kibazo, tuzabyizera, ariko nta kibazo. Ntaribi nyine, ongera unsezere. Ah. Ameze bite se shati yanjye? Uze. Abanyeshuri twiganaga bameze neza. Ya kirara ukina. Ariko nubwo banyita ikirara. None uritegura kujya kuri? Kuko ukora iyi. Ntabwo ubyitegura. Nagira ku bintu by'ubu. Mbona se wagira ngo nawe iyi vakansi ibishege nk'ibyo n'abahanzi. Ibinsekera. Ahubwo nawe ntukansetse. Igitege nk'ibyo wagira gute? Nabahaga. Ugize se ngo ndi nawe ngo gucuruza urumogi ku ishuri. None se aho ngiye mba ni mu kazi byo. Nzaguteza animateri, nzaguteza animateri. Nshaka ko Ntabwo nzakumanukana uyu ibishanga. munsi, ntabwo muri iki gihembwe, muri uyu mwaka ntabwo bizakunda. Akira. Itabi nzaribahata n'ibinanga aho. Kinga nawe, kinga nawe. Eh? Kinga nawe. Aka kana ko numva gasigaranye amasayira. Vakansi uyireba urusenda. Ziba aho ngaho. Kanigendere nyine mbona umaze. Wagiye. Oya, wigize agashinzi. Ziba. Zabakoma. Sha man, nari nigiriye ku isoko tu. Sha hapi nabirenze man, nimeri warunkamagaye. Ngo hari utuntu agiye kunshakira, ibintu nyine amakayi n'amakaramu n'ibikoresho. Sha narumvise ngo abantu benshi barasibiye man, we ntabwo birakugeraho se? Sha nanjye sinzi n'Imana yanabaye, mbona ngiye ndimutse man. Wa musore ngo dukundana, Nari wa man. musore dukundana ngo yagiye. Hari umujama duhuye no uretse gato man, hari umujama duhuye. Bose. Amakuru se man? Mbona uvugana agahinda se man, mujene wanjye musore. Rero umutwe uri kundya byatanze ko. Ese man, mu cyukuri ubu akanya ubaye. Siko nta nzoga unywa. Icyo kibazo se man, nibwira nyine niyumvire. Ntabwo uzi ko wa mukunzi wanjye yatsinze mwana agiye kujya. Usibye kuba yaratsinze kugenda man, niko bagusiga. Cyabyoroshye. Arahora imbwa man. Kuva se bose. We narakubwiye ngo n'ubundi abakobwa barakoroheje man. Sinakubwiye. Bimeze bite? Wari umeze neza? Neza ku ishuri, ibara batifu ku ishuri wabibonye ute? Nabonye sha byarantangaje. Yesamu buriya nagiye kumusura iwabo nsanga ngo yaratsinze. Yaratsinze cyane, nanjye ndi kumva kesi yanjye yabonye nayo, ariko sinzi pe, sinzi ko bizagenda. None se ko ndi kumva uri kuvuga abandi, we byinshi byagenze? Byarananze ukuntu natsinze kandi nari ngeze mu makayi. Nawe waratsinze n'ukuntu wirirwaga mu makayi uri kwiga wahanishije, none ngo waratsinze. Nanjye natunguwe n'ukuntu natsinze. Yesu shamani, njye ngiye kujya ku ishuri ejo bundi na gatatu, nzajya ku ishuri, nzajya kwiga Rwamagana, ariko wihangane bizagenda biza. Ibintu bimeze nabi. Iriya bizinesi yo gucuruza ibamba rwose Nabonye ari mutwi. Ruriya rupeti, ariko bariya bapeti kwa buriya bapeti biga mu wa gatatu, ukuntu twabaherezaga iriya bamba neza gaswe. None baragiye. Ariko buriya mufite amakuru ngo hagiye kuza nonga ibyana ngo byo mubake. Ewe zege, tugiye kurya amafaranga. Noneho birajya biruwa. Tugiye kurya amafaranga, sinzi ko nawe sinzi naho tuzakura. Ya. Abakemu banje ife dore ryajamanaga uracyabaho, ubu witeguye gusubira imirongo se? Iby'iminsi. Sikuru uriteguye? Ntabwo kera ndagaza. Urugendo yiteguye. Ariko ndabona ariko nawe naguheruka. Mu myaka yo ku ishuri man. Ah sha, ndabona wari urabura izuba rimwe. None se ko Urabura izuba rimwe. mwiteguye kujya ku ishuri? Urabura izuba Yego rimwe. man, ariko nyine kumbura imyaka ya sikuru. Imyaka sirajya. Ndayikumbuye man. N'agashoka man, n'agashoka k'abagare. Areka agashoka usibye ko karya None twakuranye. se gasike kiriya giseke kibonaga. Cheers. Kiriya bagupesa. Ukanga ngo ntabwo wasubiza inyuma. Man, njyewe biriya bintu Mana kini sinabikora, inzoka man. twaribwiye. Twajya kwinywera icyayi. Narakubwiye ngo uzahera mu biryo byo ku ishuri ntucuruze itabi. Iki ni igicuro. Uraza kugira ngo njyewe kugira ncuruze itabi ntago na Mana ariko njyewe. Wajya kwinywera icyayi ukaduhuha. Man, umuntu akamanuka agiye kantine. Reba nk'ariya gakarari. Ririya sege twahatangiye mukaduteza abantu mwana. Cyagiye duteza dose byarambabaje. Man, Uzi ko kiriya gihe ngiye nyamye. Yerekana abantu ntabwo ari ibyo man. Bosi wanjye ntari Ntari nyine man, wewe ugiye. Wowe Wa mbere nyine ni ukuri akwishyura. n'akazi ka Ntarebe nyine mwana wowe tuzahuza Ariko nyine mwana. biriya bintu ntabwo aba ari byo man. Umva sha. Wowe tuzakubwira uburyo ki business ari business. Oya, ariko kugira ngo nta business ndi ku ishuri. Uzi amafaranga bo man. Uzi amafaranga mwira business. None ndabona waratuje. Yewe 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 yewe. Umeze ute? Ah, tumeze neza man. Uriya mukobwa yari akwishe pe. Man, uriya baby nubwo yakeye ariko nari ndakaye. Ahubwo witeguye gusubira school. Reka turabura abantu badukurikiye, sibyo? Abantu badukurikiye. Kurikiye mwese kuri Loveness Info. Tugiye gusubira hehe? Ku ishuri. School school. Ya. Dore no. Wakwikwi wakwikwi. Kuko barabigiza baragashambura. Nawe uri umukwikwi asha mukwikwi. Akimuswera shaka. Nanjye mbahe kawunga idahiye. Uri mutacyagera saa twivumbura. Twimutswe akubanje konge yo kutugo twivumbura. Yariye, man. Yabaye. Nimwahiriye se mwarayimenye ko nta mwahanga. Nawe rwose nawe ndi kubona umeze neza bose wanjye. Yewe ahubwo ibishyimbo ubu bigeze hafi kajye kureba. Ibishyimbo byinshi. Hey.